RedBlue JD. Tubashimiye kuba murimo kumva Radio Rwanda. Uyu munsi abantu batari munsi ya miliyari eshatu mu isi yose bari mu ngo zabo ntabwo barimo kuhava mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya koronavirusi. Ku isi hari ahantu hamaze amezi agera kuri abiri nta muntu wakandagira kandi harahoraga urujya n'uruza rw'abantu. Birashoboka cyane ko hari imihanda myinshi ku isi bushobora kwira nta muntu cyangwa se ikinyabiziga kikandagiyemo. Uyu munsi hirya no hino ku isi hari inzu nka za biro cyangwa se izindi nzu zatangirwagamo serivisi ziri mu nyungu rusange zishobora kuba zimaze amezi abiri nta muntu zikandagiyemo. Amatafari n'ibisenge by'izi nzu biramutse bibasha gutekereza no kuvuga bishobora kwibwira ko abantu bavuye ku isi cyangwa se ko abantu babagaho ngaho bapfuye. Ku isi hari imbuga zamaze kumeraho ibyatsi kubera ko hashize amezi abiri nta muntu zikandagiraho. Nyuma y'iminsi 15 ibikorwa by'abantu byinshi bihagaritswe hirya no hino ku isi mu mijyi imwe n'imwe minini nka Paris, abantu batangiye kubona inyamaswa zimwe z'igasozi zavuye mu mashyamba no mu masenga yazo ziza gutembera mu mijyi mu mihanda ya kaburimbo. Mu mujyi wa Barcelone muri Espagne, abaturage babonye amasatura atembera mu mujyi wahoze mu ruvunganzoka rw'abantu n'ibinyabiziga. Venise mu Butaliyani, abantu bongeye kubona amafi mu mazi yamaze gucayuka kubera ko nta mata kiyagendamo. Muri Chili, abaturage babonye imihari mu mihanda rwagati mu mujyi. Inyamaswa zimwe na zimwe zatangiye kubona amakuru y'uko abantu basigaye bibera mu mazu yabo kubera ko nko muri Afrika y'Epfo abantu baherutse gufotora intare zavuye muri parike ya Kruger National Park ziza kwiryamira mu muhanda wahoze unyuramo imodoka abariho ziruhukira. Hari ahantu hagati mu mujyi hatangiye kumera ibyatsi ku buryo bigaragara ko haramutse hashize amezi atanu bimeze gutya nta muntu usohoka mu mijyi imwe n'imwe haba haramaze kumira ibiti bikuru. Biramutse bigenza uko mu mijyi imwe n'imwe yo mu isi haba hatangiye gutembera inyamaswa nk'urusamagwe, impyisi cyangwa singwe. Kuba tumara iminsi 15 yonyine twibera mu mazu yacu, inyamaswa z'igasozi zigatangira kwigabiza imihanda n'imijyi twiyubakiye, amoko y'ibyatsi n'ibiti agatangira kumera ahantu twiharuriye, birasa n'ibigaragaza ko umutungo kamere wose wo ku isi nk'ibimera, inyamaswa, peteroli, amabuye y'agaciro n'ibindi bitifuza ko tubaho. Bishobora kuba bihora birekereje ngo umunsi tuzava hano ku isi bizahite byigarurira aho twahoze, maze nyuma y'imyaka runaka aha hantu turi habe hamaze gusubira nk'uko hari hameze mu myaka 2200 ishize igihe twari tutarahaza. Ubundi tutaraza ku isi yari imeze iti? Muri iyi minsi twugarijwe n'icyorezo cya koronavirusi, uko kuntu umubare munini w'abatuye isi barimo kwibera mu mazu yabo, biramutse bibaye ngombwa ko dukomeza kuba mu nzu zacu, ntihagire umuntu n'umwe wemererwa gusohoka mu rugo rwe, kandi bikamera uko ku isi yose, abantu bakaguma aho batuye bagatungwa n'ikoranabuhanga twubatse. Hanze aha muri iyi si hasigara hameze hate? Izindi nyamaswa zitari abantu ziba mu gasozi, ubuzima bwazo bwamera bute? Iki kiganiro cyitwa Ruziko. Tubahaye ikaze. Nuza gushakisha kuri interinete umujyi witwa Pripyat, baraza kukubwira ko Pripyat ari umujyi w'ikidaturwa uri mu majyaruguru ya Ukraine, hafi y'umupaka wa Ukraine na Belarus. Ni umujyi washinzwe mu kwezi kwa kabiri mu 1970, ukaba umujyi wari urimo ingomero za nucléaire mu cyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Ni umujyi wakuze cyane ugera aho uturwa n'abantu 50,000. Wari umujyi munini wuzuye ibikorwa remezo bigezweho, amazu y'imiturirwa, imihanda myiza cyane, za stade z'umupira w'amaguru, amavuriro, amasoko meza agezweho. Ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa kane mu 1986, urugomero rwa nucléaire rwa Chernobyl hafi y'uyu mujyi rwagize ikibazo ruraturika.
ibyuka by'uburozi bisohorwa n'ingufu za nucléaire bisohoka hanze y'urwo ruganda byuzura mu baturage, biba ngombwa ko abari muri uyu mujyi bose bimurwa, babimuye mu gihe cy'umunsi umwe. Abantu 50,000 baviriye muri uyu mujyi cyarimwe, kandi nta wari wemerewe kongera kugaruka ngo agere hafi y'uwo mujyi kubera ko uburozi bwa nucléaire ni bubi cyane ku mubiri w'umuntu. Kuva kuri iyo tariki ya 27 y'ukwezi kwa kane mu 1986 muri iryo joro, nta muntu wasubiye hafi aho ngaho. Mu ijoro rimwe abaturage 50,000 baraye bavuye muri uwo mujyi, ntihasigara n'umuntu n'umwe, nta wagize icyo yimukana. Amatara basize yaka yarakomeje araka, uwasize radio na televiziyo bivuga byarakomeje biravuga, uwasize ikintu muri frigo cyagumyemo. Urugi rwari rufunguye rwakomeje kuba rufunguye kubera ko kuva abantu basohotse aho ngaho nta wemerewe kuhagaruka no kugera hafi yaho, kandi byagumye uko kugeza mu gihe cy'imyaka 30. Uyu munsi hashize imyaka 34 ibi bibayeho, nibwo abantu batangiye gusubira mu bice bimwe na bimwe by'uyu mujyi. Uyu munsi nibwo abantu basubirayo bakabona ibyahoze ari stade, uburyo bisigaye ari escalier abantu bicaragaho, imbere yazo ahahoze bwa bwatsi bakiniraho umupira hakaba ari mu ishyamba, ahahoze ari za supermarché. Uyu munsi umuntu arahagera akabona ari umuturirwa ari kurimo ibihuru by'inzitane. Uko uyu mujyi wa Pripyat umeze bitanga igitekerezo cy'uburyo twabaho n'uburyo isi yabaho biramutse bibaye ngombwa ko abantu baguma mu mazu yabo ubuzima bwose busigaye nta usohotse. Hagize ikintu gituma abatuye isi yose uyu munsi hatavuyemo n'umwe baguma mu mazu yabo, ntihagire uwongera gusohoka hanze. Ibintu byose bitari ibyo mubaza abantu batuyemo byaguma uko bimeze kano kanya, kubera ko nta wasohoka ngo agire icyo ahinduraho. Byaba ari ikibazo cy'amasaha make gusa hirya no hino ku isi amatara agatangira kwizimya, haba mu mazu yahoze akorerwamo n'abantu ndetse no mu mazu atuyemo abantu. Twatangira kubura amashanyarazi kubera ko nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hejuru ya 70% by'amashanyarazi bacana aturuka ku makara kamere n'ibindi bicanwa nka za nyiramugengeri bahora batwika. Birumvikana ko igihe cyose buri muntu yaba ategetswe kwifungira niwe mu nzu, ingomero zakomeza kwikoresha kugeza igihe ibyo zitwika bishiriye, ubundi amashanyarazi agatangira kugenda umujyi ku wundi hirya no hino ku isi. Gusa haba hari amahirwe ko ingomero za nucléaire zikomeza kwikoresha kubera ko urugomero rwa nucléaire rumwe ruba rurimo ibicanwa bishobora kurufasha gukomeza gukora nibura mu gihe cy'imyaka 2 rutongewemo ibicanwa. Bivuze ko ingomero za nucléaire abantu bashobora kuzivamo bakigendera zigakomeza gukora akazi mu gihe cy'imyaka 2. Gusa ingomero za nucléaire ntabwo zikora amashanyarazi yo guhunika. Amashanyarazi ava mu rugomero rwa nucléaire ahita ajya gucanwa ako kanya akorwa ahita anacanwa. Umunsi rero ingano y'abantu bakoresha ayo mashanyarazi yaba yagabanutse cyane kubera ko inganda zaba zitagikora, ahubwo amashanyarazi yose akorwa n'ingomero akaba acanwa gusa n'abaturage, ingomero z'ubwazo zahita zihagarika. Igihe abantu bose bo ku isi baba bibera mu mazu yabo nta wemerewe gusohoka hanze, mu byumweru bike igice kinini cy'umubumbe w'isi cyaba kiri mu kizima. Kuva abantu bavumbura umuriro uyu nguyu w'inkwi mu myaka 1850 ishize, ntabwo isi yigeze ibaho n'isegonda rimwe hatari umuriro urimo kwaka. Abantu bose baramutse bategetswe kuguma mu mazu yabo. Ahantu honyine hasigara urumuri kuri iyi si ni mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ruzi rwa Colorado. Ahangaha hari urugomero rw'amashanyarazi rwa rutura ruri mu za mbere ku isi mu kugira ibikorwa remezo bihambaye rwitwa Barrage Ouvert. Uru rugomero rushobora kwikoresha mu gihe cy'imyaka runaka nta muntu hari. Bill Braninger yahoze ari umwe mu ba engineer bakuru uru rugomero. La centrale fonctionne grâce à l'énergie produite par l'eau du lac Mead. Uru rugomero rukoreshwa n'ingufu zitangwa n'amazi y'ikiyaga cya Mead. Igihe cyose haba hakira amazi muri icyo kiyaga, uru rugomero rushobora gukomeza gukora. Amazi y'icyo kiyaga niyo akoresha za generateri, kandi izo generateri igihe cyose zidafite ikibazo nizo zikoresha zidakeneye umuntu. Biramutse bibaye ngombwa ko njye na ikipe yanjye tuva kuri uru rugomero rwa Huva iri joro kandi tukagenda utazagaruka, uru rugomero rushobora gukomeza kwikoresha mu gihe cy'imyaka myinshi. Comme la centrale est en bon état, elle pourrait sans problème continuer à fonctionner sans nous, voire plusieurs années. Ushobora guhita wibaza icyo bahakora. Birashoboka cyane ko abantu bose baramutse bategetswe kutava mu ngo zabo
Uru rugomero rwakomeza gutanga amashanyarazi mu gihe cy'imyaka. Gusa usibye ibice by'isi bihabwa amashanyarazi n'uru rugomero. Ibindi bice byose by'isi bisigaye nta mashanyarazi yaba kibirimo. Kandi hatari amashanyarazi, Imana yonyine izi ibindi bintu byakwangirika kuri iyi si. Iriya migi myinshi y'ibitangaza tubona kuri iyi si yubatse hejuru y'ibimeze nk'ubuvumo cyangwa si imiyoboro ya rutura itwara amazi aba yakoreshejwe n'abaturage, ariko hari n'ubuvumo bunyuramo ibinyabiziga metro, ubwoko bwa za gari ya moshi zinyura munsi y'ubutaka. Mu miyoboro iri munsi y'imijyi minini hahora amazi aba yakoreshejwe n'amagana y'amamiliyoni y'abaturage. Mu mijyi ishashagirana yo ku isi ushobora kutabimenya, ariko hari abantu bagenda hashashagirana kenshi munsi yaho haba harimo kunyura abandi bantu bari mu binyabiziga, kimwe nuko haba harimo kunyura amamiliyoni y'amaritiro y'amazi abantu bakoresheje. Ibi bisaba ko hahoraho uburyo bwo gukogota aya mazi ngo hataba imyuzure munsi y'imijyi. Nko munsi y'umujyi wa New York hari amapompe arenga 70 azamura litiro zirenga miliyoni 50 z'amazi yakoreshejwe buri munsi. Igihe abantu bose rero hatavuyemo n'umwe bategekwa kuguma mu ngo zabo, ahantu haba hatari abantu bakoresha ayo mapompe, bwa buvumo n'imiyoboro iri munsi y'imijyi yakuzura amazi akaba yanatobora akagera hejuru mu mijyi. Nyuma y'amezi 6 abantu bo ku isi yose baba mu mazu yabo. Iyi mijyi yacu yabimaze kugenda isubira nk'uko yahoze tutarahubaka. Ibihuru byaba bimaze kuba byinshi hano hantu tubona ibikorwa remezo. Iki gihe hari inyamaswa z'inkazi zaba zaragarutse kuba muri iyi mijyi, nkuko n'ubundi hari zatangiye kugaruka kandi tumaze amezi 2 yonyine. Kenshi hari ubwoko bw'inyamaswa nk'impongo cyangwa se imihari zikunda kuba mu nkengero z'imijyi. Mu bihugu biteye imbere haba hari n'amashyamba manini. Mu mijyi hafi yaho hari igihe haba hari amashyamba manini. Izi nyamaswa rero zikunda kwibera muri ayo mashyamba yo hafi y'imijyi. Igihe twatangira kumara ubuzima bwacu bwose mu nzu nta usohoka, izi nyamaswa nizo zabizambere mu kuza gutura mu mijyi twasize. Inyamaswa z'inkazi nk'intare n'ingwe zo zatinda kuza, kubera ko zabanza gutegereza ko iyi mijyi ihinduka ibigunda burundu neza neza, zikanategereza ko ibyo bigunda bibanza kuzamo ibiryo bihagije. Ibiryo mvuga hano ni inyamaswa zihigwa n'izi ngizi z'inkazi. Kuri iyi si ibimera biri mu binyabuzima bifite ububasha bukomeye. Iyo bimeze ahantu bakabyihorera ntibabisagarire, mu gihe cy'imyaka runaka bishobora gusenya ibikorwa remezo byose biri aho hantu. Ubutaka bwo mu mijyi twamaze kumenamo za betona za gudro tukanabwuka ibyuka byo mu nganda nta ntunga bimera zihagije bufite. Ariko hari ubwoko bw'ibimera nk'ibyitwa trefle bifite ububasha bwo gukurura ibinyabutabire bya azote, ubundi bikabaho. Ibi nibyo byamera mu mitutu yose ya kaburimbo n'ahandi hantu hari beto igihe twamara igihe runaka tutayikoresha. Hari ibindi bimera bikunda kumera ahantu hose hatari ibindi binyabuzima nko mu mitutu y'amazu, kandi bigashinga imizi hasi muri fondation. Ibi nibyo byatangira gusenya amazu yose yakorerwagamo ibikorwa biri mu nyungu rusange igihe yaba yarasizwe n'abantu batagisohoka aho batuye. Iki gihe izi nyamaswa tuzi ziba mu mashyamba zaba zirirwa zitembera hahoze ari imijyi. Byaba bisa naho iyi si irimo kwisubiza uburenganzira yahoranye tutarabuyambura. Buri munsi mu isi yose harabye imirabyo itari munsi y'ibihumbi 88 yose ifite kilowati miliyaridi enye z'amashanyarazi. Buri munsi imirabyo nk'iyingiyi iteza inkongi ahantu runaka abantu bakazimya. Igihe nta muntu n'umwe waba wemerewe gusohoka iwe, hari ibice by'isi byatangira gufatwa n'inkongi z'imiriro zidafite amahirwe yo kuzazimywa zatewe n'imirabyo. Mu mijyi itarimo abantu ahuzuye amazu yahoze akorerwamo ubucuruzi n'izindi serivisi, umuriro uramutse uhageze ugasanga ayo mazu yubakishije ibiti byamaze kuma neza, namwe murabyumva icyo wahakora. Amazu yagurumana nk'amashara. Izi nkongi zatanga ibinyabutabire bikenewe mu butaka bigatanga azote ya ngombwa ku bimera ku buryo bikura neza. Nyuma y'imyaka 5 abantu bibera mu mazu yabo nta usohoka, iyi mihanda ya kaburimbo yabisigaye itwikiriwe na za tapi z'urucaca n'ibindi bimera. Iki gihe nta kintu na kimwe cyaba gifite ubushobozi bwo guhagarika isi mu kwisubiza ibyo yambuwe. Uyu munsi mu busitani bwinshi bwo ku isi buteye amabengeza haba harimo ibyatsi bacunga buri munsi, ariko hagati mu busitani baba baragiye barekeramo uduti twiza cyane bitaho buri munsi. Turiya duti haramutse hashize imyaka 5 abantu bataza kutwitaho twaba twaramaze gukora amashyamba y'inzitane ahahoze ari mu busitani.
inyamaswa z'igasozi zahoze zirinda guhura n'abantu iki gihe zaba zibera mu matongo y'ibyahoze ari amazu yakorerwagamo ibikorwa rusange nk'ibibuga by'indege, imiturirwa ikoreramo amabanki n'amazu y'ubucuruzi. Kuri iyi si hari imijyi myinshi yubatse hafi y'amazi magari ifite ibyago byo kurengerwa igihe cyose haba hatari uburyo bwo kugenzura amazi y'inyanja. Iyi mijyi irimo Londres mu Bwongereza. Hari ikoranabuhanga ryitwa Dig Mobile rikora nk'urugomero rubuza amazi y'inyanja mu gihe hajemo umuhengeri kuba yarengera umujyi. Igihe cyose haba hatari abantu bo gukoresha ubwo bwoko bw'ingomero, imijyi nka Londres ntabwo yatinda kwisanga munsi y'amazi igihe cyose inyanja yazamo umuhengeri. Aya mazu yacu yubakishijwe ibirahuri aramba kubera ko tuyitaho kandi tukayabamo. Inzu imaze imyaka 25 abantu batayigeramo, badahanagura ibirahuri, badafunga badafungura amadirishya. Isimburana ry'ubushyuhe n'ubukonje kuri ibyo birahuri ryatuma bigeraho ngaho bikameneka. Ibi byaba ku mazu yose yaba adatuyemo abantu. Naya ngaya akorerwamo ibikorwa biri mu nyungu rusange. Uyu munsi tubaho mu buzima bworoshye cyane. Ntabwo tujya tugenda mu muhanda ngo duhure n'ibirura kubera ko abantu ba mbere barabihize barabyirukana bijya kure y'abantu batura. Mu myaka y'1400 ubwo abanyaburayi ba mbere batangiraga kugera muri Amerika, hari ibirura nibura bitari munsi y'1500. Nyamara mu kinyejana cya 20 byasaga naho ibirura byashize muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igihe abantu bakwibera mu mazu yabo nta usohoka, umubare w'ibirura wajya wikuba nibura inshuro esheshatu buri mwaka kubera ko byaba byemerewe kubaho bishaka hose. Ni kimwe n'izindi nyamaswa. Umuhima ushobora kuba wakongera kuba uw'impyisi. Birashoboka ko igihe abantu bamara imyaka 25 mu mazu yabo nta usohoka, nko muri Amerika haba haragarutse ibirura 1500 nk'ibyahahoze. Ibintu bisa nk'ibi byigeze kubaho ariko noneho ku rwego ruto. Mu 1986 abashakashatsi mu by'ubuzima bohereje muri parike y'igihugu ya Yellowstone ibirura bibarirwa muri 20, ahangaha ni mu burengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Babikoze mu rwego rwo kubirinda gukomeza kwicwa n'abantu aho byabaga mu mashyamba. Mu 1996 ibi birura byari byaramaze kubyara ibindi birura 1500 mu myaka 10 yonyine. Byahise bikwira muri Leta ya Wyoming, Montana na Idaho. Ibi birura bikwira ahantu bitewe n'aho inyamaswa bihiga ziherereye, bijyaho ibiryo biri. Hafi 40% by'amazu yose y'Abanyamerika aba afite ibisenge byubakishije ibiti. Ibyo ni nako bimeze ku mazu akorerwamo ibikorwa rusange muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine. Haramutse hashize nk'imyaka 40, abantu bibera mu mazu yabo nta ugera mu mujyi, nta urenga inzu ye. Hari amazu abantu batakigeramo, ibisenge byayo ibyaba bitarakongowe n'inkongi byaba byaramunzwe n'udukoko. Agakoko kaguguna ibiti twese turakazi, umuswa. Imiswa iguguna ibiti ikurikiye ibinyabutabire byitwa cellulose biba mu biti. Twese tuzi uburyo tudusimba tugira peti itagira ingano. Hari ikiguri cy'imiswa gishobora kurya nibura ibiro 450 by'ibiti mu mwaka umwe. Gusa imiswa ntabwo ariyo yonyine yagira uruhare mu kurindimuka kw'amazu yaba atagikorerwamo atakigeramo abantu. Kevin Harrison asobanukiwe cyane iby'ibinyabutabire, abyigisha muri McDaniel College. The process we know is running. Buri gihe iyo igiti kiri ahantu kigerwaho n'ibinyabutabire ntabwo gitinda kubora. Kubora kw'igiti biterwa n'uko udukoko twinjira mu giti tugasohora dioxide de carbone na metane byari mu giti bikajya mu kirere. Abantu baramutse badahari byafata ibinyacumi bike by'imyaka inzu zose zubakishije ibiti zigatangira kubora. Que les bâtiments en bois ne commencent à pourrir. Mu mazu atarayo guturamo iki gihe ibikuta byaba bigihagaze n'ibyubakishijwe amabuye, ariko nabyo ntabwo byaba bifite icyizere cy'igihe kirekire cyo kubaho. Mu bice byegereye inyanja ahari amazu yubakishije amabuye, iyo yamaze ashaje ntabwo ahirima, arashonga. Hari abashakashatsi babonye ibi narimvuze ahitwa Black Island, ni muri Maine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubusanzwe iyo ibihari byiza inzu yubakishijwe amabuye kuva hasi kugera hejuru ishobora kumara imyaka igera mu 1000. Mu Burayi imwe mu miyoboro yatwaraga amazi kera cyane mu bwami bw'abami bw'Abaromani n'ubu ngubu biracyahari. Yubatswe kera cyane Yezu Kristo akiva mu isi, imaze imyaka igera ku 2000. Gusa amabuye yatitaweho kandi akaba yegereye inyanja ashobora kwangirika bikomeye. Eric Doem n'umushakashatsi mu kigo cyitwa Institute Getty Conservation. Umwe mu banzi bakomeye b'amabuye ni umunyu. Mu myaka myinshi ishize
nibwo abantu bavumbuye ibyago bikomeye umunyu wateje kuri za piramide zo mu Misiri. Umunyu ushobora kwinjira mu bikuta by'amazu yubakishije amabuye binyuze mu mwuka wagiyemo wa munyu cyangwa se amazi y'inyanja. Umunyu iyo ugiye mu mazi urashonga. Iyo ayo mazi ahindutse umwuka mu gikorwa cy'uruhererekane rw'amazi, uwo mwuka urimo umunyu winjira mu bikuta by'amabuye. Iyo umaze kubamo mwinshi, ibuye rigenda rirekana rikamera nk'irimo gushonga. Ibi nibyo byabaye kuri amwe mu mazu yari muri Black Island muri Maine. Niyo mpamvu amazu yubakishije amabuye akaba yubatse hafi y'inyanja, ahari umunyu nyine mu nyanja. Iyo hashize imyaka myinshi aya mazu agenda ashonga. Igihe abantu bose bo mu isi bategekwa kuguma mu mazu yabo nta n'umwe usohoka, nyuma y'imyaka 50 yonyine ukubura kw'abantu kwaba kugaragara hose kuri iyi isi, cyane cyane mu bikorwa remezo by'ibitangaza biri ku isi. Buri gikorwa remezo cyose cyubatswe n'abantu kiba kuri iyi isi kiba gisa n'ikifitemo akaremangingo ko kuzasenyuka umunsi umwe igihe cyose abantu bazahagarika kucyitaho. Uyu munsi bimwe mu bikorwa remezo bisa n'ibikoranye ubufindo ni ibiraro bya rutura n'imiturirwa ikabakaba ibicu. Nuza kureba urutonde rw'ibiraro bya rutura biri kuri iyi isi, ntabwo uza kubura kubona ikitwa Brooklyn Bridge. Ikiraro cya rutura cyambuka umugezi wa East River kigahuza imijyi ya Brooklyn na Manhattan muri New York. Kimaze imyaka 137 kandi kizirikishije imigozi ikomeye cyane. Mu myaka 137 iki kiraro gisa naho ari ishema ry'abatuye New York. Niba iki kiraro cyarabashije kubaho mu myaka ingana gutya, nuko aba engineer bahora bagenzura imibereho yacyo. Bahora basimbuza buri cyuma kigize ikibazo. Bahora basiga irangi. Umunsi abantu bahagarika kukinyuraho no kucyitaho kubera ko bategetswe kutava mu ngo zabo, ntabwo cyatinda kurindimuka. Iki kiraro kiziritswe n'imigozi ikomeye cyane. Ni imikwege bagiye babohanya bakayegeranya ari nk'icumi bakayiboha ikavamo umugozi mwiza ukomeye cyane nka kwa kundi baboha umugwegwe, ariko noneho bakaba barimo kuboha imikwege. Buri santimetero imwe y'umugozi ufashe iki kiraro ibikomeye ku buryo yakwikorera toni 15. Ikibazo nuko asiye ari cyo kinyabutabire kigize imikwege. Ni ikinyabutabire kigizwe n'ubutaka kubera ko icyuma kiva mu mabuye nyine. Icyuma iyo kimaze igihe runaka mu bukonje gisubira nk'uko cyari kimeze kitaraba icyuma, cyongera kuba ubutaka. Si twe twirirwa turirimba ko icyavuye mu mukungugu cyose kizawusubiramo. Icyuma ni urugero rwiza rw'ibi narimvuze. Icyuma kigizwe n'ikinyabutabire cyitwa fer. Iki kinyabutabire iyo kigiye mu bukonje gikubitwa n'umwuka urimo ibindi binyabutabire tunahumeka byitwa oxygene, bikabyara icyitwa oxide de fer. Oxide de fer ni umugese. Umugese ni nk'ubutaka. Uzajugunya icyuma mu bihuru maze uzagaruke kukireba nyuma y'imyaka 30, uzasanga cyenda gushira. Bimwe mu bikigize bizaba byarongeye guhinduka ubutaka. Ibi nibyo byaba ku kiraro cya Brooklyn Bridge cyubakishijwe miliyoni 15 z'amadolari mu 1883. Mu myaka itatu ishize Leta ya New York yakoresheje miliyari 3 z'amanyarwanda mu kwita kuri iki kiraro ndetse n'ibindi byose byambuka umugezi wa East River. Haramutse hashize imyaka 75 abantu barahagaritse gusohoka mu mazu yabo nta ukigiraho ajya. Inyinshi mu modoka miliyari 1 na miliyoni 400 zahoze zizenguruka mu mihanda yo mu isi zaba zisigaye ari ibisigazwa by'ibyuma byashaje byarenzweho n'ibigunda. Uyu munsi ijanisha rinini ry'izi modoka zihagaze ahantu hamwe ntawe zirimo kujya, ndetse impuguke mu mibereho y'imodoka zatangiye kugira abantu inama y'uburyo barinda imodoka zabo gusaza zitagenze. Bitewe n'umwuka uturuka mu nyanja, imodoka z'abantu baturiye inyanja ntabwo zamara imyaka irenze 20 zihagaze zitagenda. Nyuma y'imyaka runaka imodoka itagenda, amarangi yazo yatangira gushishuka. Gushishuka kw'amarangi bikaviramo ibyuma byazo gukubitwa n'umugese, ubundi kiriya kizu kigatangira kumungwa kikajya kivaho milimetero imwe buri mwaka. Nyuma y'imyaka 100 yonyine ahantu hose haba hari imodoka yabisigaye ari ibyuma byuzuye umugese birunza ahantu. Iki gihe kuri iyi si haba huzuye ubuzima kurusha uko buhari uyu munsi. Ikirere cyaba gisa neza cyane, nta bwandu gifite na buke kubera ko abantu bacyanduzaga icyo gihe baba bifungiranye mu mazu yabo. Ibiti by'inganzamarumbo byaba byarigaruriye ahahoze ari ubusitani. Ibimera birandaranda byaba byaramaze gutwikira imiturirwa yaba itagikandagirwamo n'umuntu n'umwe. Ibi bimera nibyo byaba binyunyuza amazi yose yaba yuzuye mu mitutu yiyashije ahahoze za kaburimbo, kandi byaba ari ibimera byuzuyemo inyamaswa z'amoko yose.
iki gihe zimwe mu nyamaswa tworoye mu mazu yacu nta kibazo zaba zifite kubera ko twaba tubana nazo twifungiranye mu mazu. Uyu munsi zimwe mu nyamaswa tworoye zirimo injangwe n'imbwa zifite ngenzi zazo zitagira ingo zibamo ahubwo zibera mu gasozi twazise ibihomora. Izi zibihomora ntabwo imibereho yazo ari myiza kubera ko ntabwo abantu bazorohera, ntabwo zihigira uko zibishaka kubera ko abantu barazibangamira. Igihe cyose abantu baba bibera mu mazu nta usohoka, izi nyamaswa zibihomora nk'injangwe n'imbwa zakororoka cyane kubera ko isi yabisigaye ari yazo. Iki gihe hari nyamaswa zaba zibera hejuru mu miturirwa yabitakirimo abantu ahubwo yarabaye ibihuru. Injangwe zisanzwe zizikurira. Iki gihe rero byazorohera kwibera muri iyo miturirwa yabinatuyemo izindi nyamaswa nk'imbeba, inkwavu n'izindi zishobora kurira. Zose zakurira zikibera muri iyo miturirwa yaba yarajemo ibihuru. Hano hejuru y'iyi miturirwa niho izi njangwe zaba zihigira. Aha niho hantu zaba zitegeye neza hari umuhigo hose kurusha uko biba bimeze iyo zihiga hasi. Imibereho nk'iyi y'izi njangwe hejuru y'imiturirwa mu gihe cy'imyaka ibarirwa mu binyejana ishobora gutera ihindagurika rikomeye mu miterere n'imibereho y'izi njangwe. Injangwe ziba hejuru y'imiturirwa zitajya zimanuka na rimwe, ziramutse zimaze imyaka ibarirwa mu ijana zibayeho gutyo zishobora gutangira kubyara abana bafite imiterere idafite ikintu na kimwe cy'injangwe. Na professeur Ray Coppinger wigisha ibinyabuzima muri kaminuza ya Hampshire ibingibi barabyemera. Natekereza ko icyo gihe hashobora kuvuka injangwe ziguruka nkuko n'ubundi habaho inkima ziguruka. Hashobora kuba habaho injangwe zifite ubushobozi bwo kuguruka ikava ku muturirwa umwe ikagwa ku wundi. Buri gihe iyi si yishakira ibisubizo byuzuyemo udushya igihe cyose habayeho impinduka mu buzima bw'ibinyabuzima. Igihe cyose abantu baba bibera mu mazu yabo nta usohoka, injangwe z'igasozi zuzuye imijyi zibera mu miturirwa aho zihiga, igiye kujya mu wundi muturirwa igasimbuka ikawugwamo itiriwe imanuka. Birashoboka cyane ko gusimbuka ziva hamwe zijya ahandi byahinduka uburyo bworoshye bwo kuva ahantu hamwe zijya ahandi, bikazazijya mu mubiri no mu tunyangingo ku buryo igihe cyazagera hakagira imwe muri zo ibyara umwana wifitemo uturemangingo two kuguruka. Nyuma y'imyaka runaka noneho hakazavuka n'ifite amababa nk'ariya y'agacurama. Imibereho y'ikinyabuzima kibamo kiyiraga abagikomokaho n'abazakomoka ku bazagikomokaho kugeza iyo mibereho ibyara isano yihariye n'imiterere y'umubiri w'icyo kinyabuzima. Twebwe abantu duteye uko duteye kubera ubuzima tubamo. Ubuzima buhindutse, imibiri yacu nayo yagira indi miterere. Birashoboka cyane ko igihe twamara ibinyejana by'imyaka abantu batagaragara hanze ahangaha, zimwe mu nyamaswa nk'imbwa z'igasozi zakwisanga zisigaye zibana n'izindi nyamaswa nk'imihari, ibirura, impyisi, intare, ingwe n'izindi. Izi nyamaswa zose uko zakabaye zaba zirwanira umuhigo umwe, zaba zihiga hamwe. Izi mbwa z'ibihomora zakwisanga zitegetswe guhiga hamwe n'ingwe n'impyisi n'ibirura n'izindi nyamaswa. Nyuma y'igihe runaka zishobora kuba zakongera zigahinduka ibirura nk'uko zahoze kera abantu bataratangira gutura ngo borore ibirura babihindura izi mbwa dutunze. Ibi bishobora no gutangirira ku kubangurirana hagati y'ibirura n'imbwa bikabyara inyamaswa irimo hagati aho ngaho, y'imbwa ikaba n'ikirura. Imbwa yo mu rugo iyo uyitegereje isinziriye iryamye hasi ubona ari inyamaswa isanzwe yo mu rugo, ariko iyo uyibonye irimo gufata urukwavu cyangwa indi nyamaswa uhita ubona ko n'ubundi yifitemo uturemangingo tw'inyamaswa y'inkazi yaho zibeshejweho no kwica izindi nyamaswa. Iki gihe inyanja zo mu isi zose zaba zuzuyemo ubuzima. Buri mwaka turoba toni miliyoni 171 z'amafi, bivuze ko buri segonda mu isi haba harobwa ibiro 5,500 by'amafi. Igihe abantu bose baba basigaye bibera mu mazu yabo nta usohoka, aya mafi yabarokotse. Na kano kanya ingano y'amafi mu nyanja yariyongereye kubera ko kuyaroba byaragabanutse. Turamutse tugumye mu nzu zacu ubuzima bwose, iki cyaba ari icyemezo ibinyabuzima byo mu mazi byakwakirana yombi. Birasa naho umunsi twaguma ku isi ariko tukaba tutemerewe kugira ikintu na kimwe tuyikoraho gisa n'ibyo twamaze kuyikoraho usibye kuyibamo. Iyi si yasubirana umwimerere yahoranye kera tutarayizaho.
Uyu munsi abantu bari mu Bushinwa noneho bashobora kubura amaso bakabona ibicu by'ubururu mu kirere. Kuri twe kubona ibicu by'ubururu ni ibisanzwe, ariko muri iki gihugu cyuzuyemo inganda n'ibinyabiziga, ibicu byaho birasa nk'ibihu bijya kwijima bitewe n'inganda n'ibinyabiziga bisohora ibyotsi bikuzura ikirere. Mu kwezi kwa gatatu mu 2020, ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gikurikirana iby'isanzure cyagaragaje amafoto y'uburyo ikirere kimeze uyu munsi mu isi yose. Mu Bushinwa honyine ingano y'ibyotsi byaturukaga mu nganda, mu binyabiziga no mu ndege bikajya mu kirere byagabanutseho 40%. Mu byumweru bine byonyine igihugu cyamaze gifunze, ibyuka byoherezwaga mu kirere byahise bimanukaho 25%. Ni imibare y'umuryango witwa Carbon Brief. Izi ni toni miliyoni 200 z'ibyuka byanduye zahagaritswe koherezwa mu kirere. Ibi ntago byatewe n'uko abantu bari mu ngo gusa n'indege zikaba zitarimo kuguruka, ahubwo n'ingano y'amashanyarazi isi yakeneraga yaragabanutse kubera ko inganda ntago zirimo gukoresha amashanyarazi. Ibi byatumye batwika amakara make yo gukora amashanyarazi. Ibi niko bimeze ku isi hose. Bikomeje uku, uwagira amahirwe yo kubibona yahita abona isura iyi si yari ifite mu myaka 2020 ishize. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.